dukoresha hanyuma bagashakisha ibyo ku ruhande. Ikibazo cya kabiri rero navuga ko nibyo biragaragara, kuko ni ikintu kimaze kugaragara, ariko icyiza nuko dufite abakinnyi beza bo gusimbura, kandi nibaza ko twagiye tugerageza gusimbura bariya basimbuye nabo baje baduha imbaraga. Gusa ikigaragara cyo nuko harimo abakinnyi nanone, buriya abakinnyi kenshi usanga babateka.